Right, nyuma French Montana angira ngo angari kumwe na Swahili na karimbo keza bakoreyano ari mu Bugande kameze neza ariko video ni nziza cyane ni creative. Reka twigere twakirie kanji, reka dutangiye ko batwibwira. Nge ndahera ku mwari umukobwa mwiza byatari. Aratwibwira amazina ese muri kanji series akina yitwa nde none tubonde gukurikiza aho gide kuva. Amazina yawe nyakuri no kukina witwa ndi. Nakoze kunyakira. I'm a film. I'm going to go to the cinema. Njewe giye maze muri cinema natangiye cinema 2008 Sacrifice ariko zitari nziza cyangwa iki gusa nge ntago zambaye ntago byambayo ya arabakobwa ya of course arabakobwa nyine nkanje cyane kuba nyine wakwapa nyine cyane n'uko cyawe nyine ngo uje muri casting cyane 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 by'umubiri ko biri gutandukanye oya n'umuziki ntago oya just njewe nta bintu byinshi nahuye nabyo gusa nange uswa kugira ngo uje muri kanje nawe kabisa na numwe e kanje niyo yari filme ya mbere ubu niyo filme ya mbere na kinema kugira ngo agukomente maya na kanje mwahuye
okay twari tuziranye bisanzwe noneho njyewe aza kumproposa ambaza ko nashobora gukina filime ako tukaba twarakundaga kubivugaho netse na twakora filime akabimbwira tukabiganiraho cyane noneho rero akabiganiraho muri babiri oya okay turi babiri twabiganiraga Did you know that if you take capability to call our own actress, it's not sure. I'm not sure. Still an insight to a chakra of our episode of YouTube. Next week, this coming week, in Kuriwakata too, to a sort of mini bonage to a sort of episode. Guhembwa na YouTube cyangwa ubushobozi butuma mukigumye muri sinema uyu munsi mutagiye kuyireka cyangwa mukina cyangwa nubwo mwari mwungukana nubwo mwari mwanafata n'agaceri n'ibihumbi icumi ngo ube wakora ikintu gitumukaze. Anyway, reka nkubwire urebye ikintu cya mbere ubundi kigufasha kuba waguma muri sinema cyangwa mu kintu ukunda ni ukuba wakihangana kandi ukagaragaza ubushake n'urukundo bw'icyo kintu urimo urakora. Nicyo kintu gituma abantu bakigumyemo muri sinema. Ababivamo wenda nuko wenda baba bacitse intege simbizi, ariko ku giti cyanjye njyewe numva ko ntago mpembwa na YouTube cyangwa iki, kuko YouTube ntago njye mbyinjiramo cyane. Upfa kubona agafaranga kanjye gahari sinzi uko njyewe kuri njye navuga ni challenge ni intambara umuntu arwara ikomeye cyane ariko urabikora tu. Icya mbere sinahakana yuko ni YouTube itishyura gusa siyo market yonyine ugurishaho targetinga kuko ubu ngubu hari mbwengo Netflix hano mu Rwanda irahari hari ni Kozaki TV nayo ni platform igura amafilme n'amateleviziyo arahari. So rero kuba YouTube ihari it's like abantu bakunze kuvuga ngo ni last option last solution. So rero sinahakana ko amafaranga ataza ahubwo njyewe impungenge mba mfite yandi nashoye nishyuye abakinnyi n'abategeye n'abagaburiye nishyuye kamera operators soundman lighter iki ibintu ibyo ngibyo sibyo n'izindi props ziba zikenewe muri filime kugira ngo filime ibe filime ive muri script ijye mu mashusho hari inzira iba byacemo amafaranga uba waspendinze. So rero niyo mpamvu navuga nti ababishaka babikunda babikora babigumemo kandi n'abashaka kuza bazemo ariko baje bafite gahunda nzima zitandukanye n'ibyo twabonaga mu myaka itanu ishize ngo filime nyarwanda ikiramico ntabwo zikoze neza. But I believe yuko ino kanji mu myaka itatu namaze nitegura hari ikintu yanyeretse yamfunguye amaso mbona ko abantu bavuga ati wow man you can do something. So nanjye ndavuga ngo okay reka mfatire aha ngaha even if ntabona amafaranga inyungu z'ibyo ninjije ariko wenda abanyarwanda bazavuga ati higeze kubaho kabisa. Hanyuma dukomeje duse tujya kuri cyabazanye hano ku muntu utarareba Kanju series. Kanju series uhereye kuri iryo zina ni n'ikihe gitekerezo niki wa ubundi ni movie cyangwa se ni seri ni filime y'uruhererekane irimo iki? Yes mu by'ukuri Kanji ni filime navuga nti itandukanye n'izindi tumenyere mu Rwanda yuko haba hari filime mu Rwanda abantu bose bandika inkuru ashobora kwandika we njye nawe dukundana na guca inyuma nakurugesheje wenda umugabo n'umugore
bashwanye ibintu byo bisanzwe biri normal ariko njye naje gusanga ravuga ni kampati ikintu kinini kanji ni filime ivuga ku gituya gikivuga cyikwa gatumbo kutu baje gutegwa n'umurozi uwo murozi iyo yazaga nta mugore wongeraga gutwita nta mukobwa wongeraga kujya mu mihango nta mu nwari utwise ntago yabyaraga so rero urubyiruko rwo muri tumbo kutu rwaje kuva muri tumbo kutu ravuga ati tujye gushaka uwo murozi tumwice tumusubize yaravuye ko yaratuzanye imyaka so iyo kind of story ni kivuga kanje ni rwamake story ko no video shira naho uyu munsi rero wenda tunasoza n'abantu n'abakinyi bakina muri kanje filme yanyu yava hehe bayireba hehe platforms zitandukanye twayikuraho kugira ngo abantu babe bakomeza no kuyireba abantu amenye ibintu uri kuvuga none ahantu mu mashusho atari trailer gusa Filme yacu kanji siri ubu ngubu wayisanga kuri YouTube channel yitwa Inema TV ukaba wanayisanga kuri Instagram cyangwa kuri Instagram page yitwa Kanji Season Movie ukanayisanga no kuri account ya DJ Ryan nawe wayisangaho wayibona naho ngaho muri rusange kabisa eh wogira Instagram ngiye ndayifite eh koromba araza kugu following uze kuri mwese abandi ba following kugira umusore wanjye urakoze cyane alright reka tubashimire twakire muyoboke Alex ariko abantu bakomeze barebe ni Inema TV barebe Kanji series bakore na subscribe ejo ejo ngo aragashyashya ejo nanjye nzaba kabisa cyo kubintu cyo kumufana se story wajyaga wumva ngo zirara zishye ahubwo azaza tumushyiremo azaza kina azaza kina afite biramubereye na story yacu uko turi bari tumba kutu uzaze kabisa all right